amakosa upfukame usaba Imana imbabazi iko nihana nihana iki ahubwo ndamushakira uburozi jobari Ari he aracyaraho ngaho wabyagi wa mushoferi wagomba kumugonga yari yamushatse ahantu hose twamuze nanjye nari ndimo nshakisha inkuru ngo numva ahantu ari kuva yaje humura rero wikomeza kurira tuzi uko byumva ngi uyu munsi arara apfuye bararara bamugonze avuye uko byumva tirukundo mama nirwiza cyane Yabarwarambaga disinirushire Sheri amazi naza Hanyi na hindi munda hanga Sundi Sheri ngufitiye inkuru iteye ubwuzu cyangwa se amatsiko rata ko nivuga izina urikanga Joy Ibas Joy uracyamutekereza ukambwire kiriya kigaje bose umbwire iki hase gibanza wumve uko abagore bose muri kimwe Tarahubwo nyine icyo nashaka kuvuga. Arya sinakubwiye ko yize. Yari amazi yize se kurusha neze. Ibyo tubireke. Yakugiriye gutya abaragiye ajya kuri ba bazungu bakodesheje ya nzu yacu. Aragenda tinje kongeresha amasezerano aturinde ati ndi umugore wagakire ati uwe tweretse si wowe ati uya tweretse ni ntama w'Imana rwose ati numwara utagira kose tahera ibaza ariko kira kimi iyo kigiye imbere y'abantu bahita babona kari umva bamumereye ikosora ahubwo Nuko bavuga nabo ikinyarwanda badidimanga. Ubundi bashatse nko kunyumvisha ko uwagiye ari nk'umukozi wanjye wo mu rugo. Ahubwo se uramugira umukozi? Umva nge se namugira n'umukozi mu rugo rwanjye. Iri asura se ubwo wajyanaye. Ufite ya makora ashyushye. Ashyushye ariko
kurenza nayo mbwiye cyamesa nyotse nyine bigira inzira oya nago yakora ubundi ndacyafite ubushye bw'ikote byose ntikira rimwe eh ikira rimwe rwose kakira inkuru rero uza makuru ngufitiye ura nda tweet uro mama bera egera yo amurosiwe mubi torukwareba hani sono fiti uratinyuka wowe ubwawe ugatinyuka kwangiza umwana ubeye nyirasenge kuriya ubona ibyo wakoze bizakumarira iki koro n'ibigambo kuye ngo muri Tanzania hano sinzi byari byo bituma nta cyo n'uwo mutima ufite ni he mampe biko homvomva ibyo homvomva ndahomvomva iki ndahomvomva iki uraje umbone we nti sinari nzi ko umuntu mukuru nkawe aburi ubwenge ubu tuvugana ndeba hano ubu tuvugana ugiye guhangana n'abantu bati uraje uhangane nange mama bera uhangane n'umuzimu wa Anastasia umva uraje ureba gashya tugiye kugukorera kuri wowe uwa ugushaka kumutanze neza nakuri uraje wiki uri umurozi mubi uri nta kigenda yutinyutse kugira umwana kuri ubugorye ni wa mugore we rero mva imbere nge ntabwo ndi imbere ntakwereka icyo ndicyo ngaho ngwino ngwino nkwereke wacha bare ngwino nkwereke amabuno mabinya songore bayo toka wawe kacha kagicucu garuka ndi umuzima aho kuzinga cyo kibura ubona we iki asamwe mugihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri Imana ngo nakwiringiye uzigera ukozwa n'isoni ndi hano imbere yawe ndakwinginze mana nzima kurimo n'ibitangaza igaragaze nk'imana n'ukuri mpfukamye hano mu gihuru nk'usenga yo mana nta kindi nitayeho nta kindi ndi kurebaho mpfukamye imbere yawe mbabaye mfite inimba ku mutima mfite igikomere ku mutima mwamugira neza ndasenze nacumuye byinshi imbere yawe naravuze ndagucumuraho narebye ibyangwa n'amaso yawe nagiye kure yawe ariko ndakwinginze ngo ugirire ibambe yo mana nzima mana igitangaza ngirire muwe unde bunyishimire utega amatwi gusenga kwanjye umve gusaba kwanjye mwami yo ndahangana umwana wampaye amumaye ubishaka kandi umuduha kugira ngo azabeho mwami dore nsenge mama wahari mu nzira mu muhanda ari kwiruka yo mana nagari cyamurebye kandi nagari imbata y'icya nzi neza ko abadayimoni bahagurutse bagamije kuturwanya ndasenze mu isina rya Yesu Kristo ntokesheje imyuka mbi mu isina ryawe Yesu Kristo imyuka mibi yo mu kirere ihagarare mu isina rya Yesu Kristo Yesu nyumva ega amatwi mukunzi mwiza nzashima izina ryawe ubwo uzankura mu iki kigeragezo ukanyiza aba badayimoni mu isina rya Yesu Kristo yo Yesu baganza Yesu mvuka uwiteka Imana ivuganye nawe avuze ngo ndagutabara numvise gusenga kwawe no gutaka kwawe nabonye nayo marira yawe nayo umwana wawe ko umwana namubahaye namuvuzeho ndavuze ngo nifuje iminara imana kandi abanzi bawe barabaye dore umurebe y'amateka mashya soma Isaya 45 umere ku murongo wa mbere haguruka utahe amen urakoze mwami yo urakoze amen mata karibu cyane icyazo mwana muko I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.
ruhande nese ko twagenye turi babiri umusaza asabiguye n'icyo bigeraho bigera no kwa nyina wawe wa mpano eh urabizi se ibyo wakoreye mpano se wari uziko byaba none uhari abamurenzi uriya none abatanzania wa urabazi tanzania urahazi ahubwo utarabikemura nejo zagutuka nejo bundi ahubwo noneho wowe wagutanga kukwica abatanzania numva ko mu gihugu cy'abatanzania sino kubyumva nge ndabizi bagira ibirenze ibyo mu Rwanda ahubwo wowe urapfuye ahubwo mugira inama wowe mu gitondo kare ubyuke tujye kuri wa muganga n'ibitaba gutyo ureho umenye guseze kwisi bakandi mana si byamubayeho warabibonye wabonye ko rwose uraho ntunga mbere nari mubonye cyara nangoye fasha wo kabyara umuntu yavuga ngo urahangana n'umuzimu wo muzima avuye Tanzania umwe ko bankuri mu gicu hica no amafaranga si n'igicupa gusa no mu safuri batekamo ushobora kubona abonye ifoto yawe mu gisafuri soka se na porte manje na muhuru nari ngemeye kwa muganga mana ari mu bitaro anje rero nitwa Joseph nkaba ndi inshuti ya ganza cyane yego nkaba rero nari nifuje kuza kubabwira ko hari umupasiteri ufite impano yo gusenga cyane ari hese kutamuzanye ntago none yabashije kuboneka urabona ko twese nta muntu waryama ngo sinzire oya nta kuryama tuzi ikibazo kiri mu rugo kwa Ganza gusa ndabona ntabwo byakunda kuko ndabona igihe kirakuza ahubwo buriya twazagaruka nk'ejo ikigoroba tukaza ariko uzadushyire ku mutima ntuzatwibagire oya ni ibintu biri mbega ni nk'amasezerano mfite biraduhangayikishije cyane kubona umuntu yirwa yiruka ku musozi ni ikibazo papa wawe igihe yanze kunkunda mama wawe bamugonze akamenya we akamwica ndebe atankunda noneho umva ni ukwihinda muko wari uri mu biki yesu we wari ugiye kunyica umwana abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyizwa ahubwo uho ruhamye iteka ryose nk'uko imisozi igose Yerusalemu niko witeka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose amen haleluya amen ijambo ryigera hangaha umwuka yari mpishuriye ndagira ndi mukomere mwizere imana yacu ishobora byose izana mukiza twaramusengeye muri groupe twamufatiye amasengesho y'iminsi itatu bibiliya irambwira ngo Yesu ari kumwe n'abigishwa Yesu yabwiye abigishwa be ati uwo mudaimoni ntakurwamo n'ikindi kereka gusenga no kwiriza ubusa haleluya amen uwo mudaimoni ibwo ahunga agacika irya akagenda namwe yari amasengesho mwahawe muyakore hari ikizayavamo mukomere rero hari ibyiringiro
reka nsenge rero ngende gusa mukomere mana yacu mana ishobora byose imana yahozeho kandi imana izahoraho ibihe nibihe uzahoraho ingoma yawe niyiteka izina ryo nishimwe ndagushimye ko nageze mu rugo ndagushimye ko wanyemereye izina ryo nishimwe data wa twese senge y'umuryango data wa twese senge ganga data wa twese senge y'imana data wa twese senge y'umwana mutoya mu izina rya Yesu izina rifite imbaraga n'umutwari n'icyubahiro izina rifite ubushobozi izina rikoye imisozi izina rikoye uburwayi izina rikoye impanuka mu izina rya Yesu Mana data wa twese imbaraga z'Imana isumba byose turagushimye kuko uri umwami n'umukiza turagushimye ko ari wowe ukiza ibirema turagushimye ko ari wowe ukiza abasazi turagushimye ko ari wowe ukana wa daimoni mu izina rya Yesu ndirukana wa daimoni ndikureba turirukana wa daimoni bajya mu mpfumu turirukana wa daimoni bagiye kuyumuntu mu izina rya Yesu mana ndiho ndabireba ubwo bateraga ibintu hejuru y'inzu umuriro waramanutse abadayimoni bamurukiye mu muriro bajya mu mutwe we baramusarisha ndirukana abadayimoni ndirukana imyuka mibi kati kwa jenera Yesu Kristo kati kwa jenera Yesu Kristo ndirukana abadayimoni ndacyaha imyuka mibi ndacyaha imyuka mibi Dirukana abadayimoni. Abadayimoni nibagende uyu muntu nabe muzima urakoze gukura imana urakoze gukugira neza ngo bikore kwiwahisha uyu muntu nabe muzima urakoze gushobora byose mu izina rya Yesu abadayimoni ndabirukanye abo mu maboko abo mu ngingo abo mu mavi abo mu mutwe ndabirukanye mu izina rya Yesu muntu nabe muzima mu izina rya Yesu nabashe gufata umwana muhibere kukura imana ishobora byose ndagushimye data Nawe umwana ibere tuzashobora gushima izina ryawe ndagushimye ko ugiye kwikora kwiwahisha tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Amen Oh haleluya Kristo Yesu Kristo ndagushimye kukuri Imana ndagushimye ko ari wowe ufite umugambi ndagushimye ko kuza aho wabigize mu mugambi wasaba icumbi hano oya mwamikazi sinarara mu iyi nzu ndabona ari mu batindi Wanzai mo ni bisim. Sunarara mo koko. Karek. Kampu kure vera ha he. Fonda ona hari ni nzu nziza. Fonda ba. Nibyiza makuru yawe yewe nayo ngaho rero ko ndebure n'ibikapusi n'amavarisi iyi nayo ndi kugenda none bunyiriyeho nabasabaga icumbi
Uruturutse he? Yewe. Mvuyire yakure kure. Eh, nange rero ni kanze mbashakire banyira urugo. Ese umushitse. Eh. Ye muraba mukoze. Nahuye n'umuntu mu nzira arayimba amaze kwemugo nyihambuye nyisomye ni ukuri amagambo nasanze munasanze nayihererana ndavuga byaba byiza nk'umubyeyi nk'umuntu mukuru ubu niyo mubyeyi dufite kano kanya ndavuga reka ubanze uhagume nze mwere kuko imeze utugire inama y'icyo twakora kanze umuntu wayanditse ni mama Mama ni wayanditse ukuntu yanditse ngo ku bana banjye ari bo ganza na mpano bandike ino letre ngira ngo mbasabe imbabazi kubw'ibyo nabakoreye narabakoshereje narahemutse ku buryo byageze aho bimbuza amahoro mu mutima ndacika ndagenda ubu ndi muri Congo ntago mpari kuko nifuje kujya kubayo nta nubwo ndiyo kugira ngo njye gushaka amaramuko nagiye meze nk'ucika kubera icyaha cyanjyaga ku mutima ariko naho ndi nta mahoro mfite kuko numva ntasinzira ku bwanyu kuko numva ko nakosheje pe namenye ibyababayeho ngenda mbyumva ariko ndabinginze mbasabye imbabazi nimumbabarire kabone niyo mutanyemera kongera kugaruka hafi yanyu ariko mukambwira ko mwambabariye nkaruhuka ku mutima nimuramuka mungiriye imbabazi kandi mukambabarira muzandike iletre muyihe uwo muntu wayibahaye ndabizi ko izangiraho nimara kuyibona nkasoma ubutumwa munyandikiye bumbwira ko mumbabariye nzagira amahoro mu mutima aho nzaba ndi murakoze yari umubyeyi wanyu hariho nimero ya telefoni nimero nawe ushaka nimero ya telefoni umubwira ko twamubabariye ntabwo wakanga kumubabarira kuko ari umubyeyi wawe nubwo yakoze iri kosa rikagaragara ariko aremera gusaba imbabazi mugirire neza nawe umubabariye kuko utamubabariye ntaho mwaba mutaniye kubyakira biragoye kuko ngiye kubera ubuzima mvuyemo gusa nanjye si uko nifuza ko nahora nafitanye amakimbirane n'umuryango wanjye gusa ni impungenge nuko umuntu aba agifite ariko